kwica nese nakumva aho nkubaza hari umuntu baho wenyine wigeze wumva yavuze ngo yapfuye rekora atete vugisha kuri abantu muri gukurikira Isimbi TV ninde musore wanze gushaka yaba umukene yaba umukire ukumva ngo yishwe n'umugore umugore yamwiye reka reka ariko ibinyamakuru byirirwa byandika ukumva ngo ikirehe umugabo atemye ijosi umugore we mana yanjye iyo badashaka n'abari mutemye se none kumuri kumbuza amahoro ahantu ndiko nta kibazo mfite ahantu ndiko nta kibazo mfite rero mbaze subigaruye sabe kambikubwire impamvu ikiba kibe reka mbikubwire nzi neza ko maze gutandukana urukundo bimwe by'abasheri sheri shushu n'abakobwa barenze umwe barenze babiri hari nabo nabeshyaga baramfata yeze kubeshya abakobwa batatu bigana mu kigo kimwe umwe baramubwira ati nyamara yezira atari bwinshi umwe aravuga ati nyamara yezira atereta runaka undi ati reka da kandi atereta runaka noneho hari harimo duwayene nawe mutereta rero reka dukore inama ati ndi kumwe nayamuvuze izina aba aramuvuze ntangira kubararezo aterega uretse kubararezo na runaka ari hano tubwire ukundane haro niba uzi ko uri umukobwa ukaba ufite aba ekisi batanu ukaba wumva ugiye gushaka ni izihe mbaraga ufite yuko uwo muzashakana atazasanga aba ekisi aho bari niba uri umusore ukaba uzi neza ko ufite aba ekisi batandatu niye garanti waduha yuko uwo mudamu ugiye gushaka atazahinduka umu ekisi ejo bundi ntabwo wabyita ekisi iyo bashakanye ni divorce mu gishize twatuye amafaranga 170 duhereze imana icyubahiro reka da magana 70 nta muntu uri hano waburaye haba harimo n'abantu inzara yishaho ngo ayo masaha nta muntu wishwe ari inzara waje gusirimba ngo abyirengagize ashaka nibura muhema 1000 hari uza rwose agasirimba ashaka amahoro ashaka kwinezeza ariko hari igihe tubona mesaje yanyiretse hari igihe ubyina uri gusubira inyuma uravuga ngo njye nari umurida worship leader nkajya imbere nkatera indirimbo tuzaririmba n'indirimbo n'umwana w'intama mugahimbaza ko na ka mesaje ati tukanze tuvugane bakunda bafashe telefone ukoreramo playlist tuzazamura ibendera ukabona ka mesaje umwana w'isohoka hanze tuvugane ndi kukureba cyangwa ninjiremo aho ngaho mbega ihuriro ugatureba umuntu umwegeye igihe imbere gato wegera inyuma gato akabona uhagaze utameza kumbi uri kureba mu dirishya wanamubonye ahagaze ibyambayeho umuntu yaje kunyishyuriza ku rusengero ndakubwiza ukuri ni njye wari uri gutera indirimbo byarananiye wahise uva mu gakiza byarananiye gutera indirimbo birananira mbura amahoro kandi abo turi kumwe harimo abakire banahita bakemura ako kabazo vuba mfite akabazo k'uduhumbi 30 tutarenze 80 ariko abantu turi kumwe aho ngaho hari n'uri bukoreshe esanse 100,000 kubera imodoka zihenze agira hasi kandi ava he kandi ndi guhimbaza bakagira batya mena ngo hey ariko iyo he muri kuvuga ikigeragezo mfite kiragenda iyo he ko ndi kumva muri kwikangizwa mwivugisha ngo he ikigeragezo mfite kiragiye ngo he n'undi ngo he ngo uri gukuta intambara ari he yivuga ariko njye kudirisha hari umuntu uri gukomanga hahagazemo umuntu kudirisha ariko uvuga ati zirasohoka tubona usohoka uvuga ngo wari uri mu mavuta agufata uyu mugabo byamubayeho umugore umwe aza kwishyuza njyewe aramubwira ati sohoka ndi kukureba uya ntabwo ari burage njyewe byamubayeho perezida abivugaho yaravuze ati kweri ko ufite diporome ihanitse koko hari na minisitiri bagenda ireka da ntiwavugira hejuru gusa ntavugira hejuru bajyayo ireka da bakamubwira ngo irambwiye ngo atamina ati atuzamuye mu ntera ugasanga umuntu yari umusirikare baguhaye irindi peti atugiye muri mesiyo turabona ugiye wambaye ak'umutuku akira tike
ariko kanguze iyo mana iri kumanza yaje kubibwira uriya iragutinya ise z'ubuyobozi abuze iyo mana kwigukunze igukunze kabije kubigukorera yabikwibwiriye kugira urushaho kuyizera unagende ubwira abantu gukomera kwacyo ariko se ubwo systeme y'Imana yabimeze ite yuko bigiye kumpereza imodoka nziza ikamanza kubibwira cyangwa bimbwira ikabona bivugira mu ruhame noneho ikamanza ukavuga ngo mvuka imbwiye kuki manje kukubwira ariko ubundi naho atakambira Imana igasa nkaho itakwitayeho kubaho ukumva ntacyo bikikumariye ariko ntukihebe inshuti ibyunyuramo biruhije inshuti n'iby'igihe gitoya ntibihoraho ntibigatume uteshuka iryo jambo ngureka Imana finish nibyo ibyo nyuramo izo business ukora bikanga baka kubeshyerera ngo babonye iki ngo babonye iki babonye iki ibyo byose ukora ibyo byo kuba nta rubyaro ufite uyu munsi ka wifuza urubyaro biza kukubeshya ngo dore urarwakire bari baruzinge barutanga hese barufite mu biganza byabo haragapfundikizo bapfundikiye oje n'agapfundikarutanga ahubwira ati no barabeshya barabeshya abose biga babeshya abantu ngo bakoze ibitangaza ari kirema arahagurutse ko atarafata umuntu umustari tuzi ngo mukorere ibitangaza bafate niyo bosiko bafate niyo bosiko bamuhereza ijisho bavuge bati Imana ikoze igitangaza urarebe niyo bosiko azavuga ubutumwa afite platform zikomeye niba uzi neza ko Imana ikorera mu kuba bazamuye ikiganza ukikubita hasi IQ yawe iri hasi niba uzi neza ko Imana ikora kugukiza ari uko bamanze bakuvundagura hasi inyuma yawe hari abantu baje kwahagarara bo babizi kuri bugwe barabizi manze utekereza ariko impamvu uti kubisa impanga hasi ni uko azi ko nikubita impanga hasi atari bugukiza urapfa mbere y'uko aguhamagara ngo uhaguruke hari abaje gukurikiye baguhagaze inyuma n'ufite agatenge niba uri umudamu hari mwafungutse umutwe mukareba neza nta kintu mubonamo mwebwe yego reka ngusubize nkwifurize ibihe byiza ku Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko ahuri mu bice binyonye by'isi ubuzima bumeze neza cyane niba bitameze neza kandi ukomere umve yuko mu buzima bibaho niko bigenda uyu munsi wari byiza ejo bikaba bibi uyu munsi wari bibi ejo bikaba byiza kubera Imana ndi kumwe na Ezra Joas yambaye neza cyane isanziza rukwete rugwiza yariye neza rinete nziza irakabyabonetse uyu munsi yakoze live streaming hanyuma shop yitwa Jiva Collection igikondo nkunda kubarabura nkababwira nti mwokabyara mwe niba mukeneye kwambara neza bigezweho mwagiye kwa Jiva igikondo GC Collection bafite imyambaro ya fresh bagane baguhi cyangwe ubu musirimu ha Ezra Joas ikaze murakoze cyane hasigaye ko uza mu Simbi Pictures tukagufotora umvise ko iyi weekend ha booking nimwe turi kwakira turujuje yeah arega nubundi ubusirimu turujuje kankubwiza kuri Sabe eh hey. Kuba buri umusirimu turujuje kuba umusirimu gatunga igifoto cyuzuyemo ibintu bya gibihu gibihu none hari n'abafotografe babagome babafotora ama JPEG atari n'amarow reka tujye tubivuga gutya kuko abumvura ururimi mvuga bo bari kunyumva ugasanga umuntu afashe ikintu cy'icyapareye kiraho ngaho ngo afashe ngo ubukwe ngo bw'abantu abakubise mu fotografe akamukura kuri shika ariko ibaze umufotografe umuvanye kuri shika burandi bakora ngo iby'irembo amenyereye ama passport yo gukunda gutyo gatambaro kumwere inyuma agafite umwana uri mu posting ariko koko ni buri umusirimu ko nkubwiza ukuri sirimuka hari ikintu iyo tuvuze ngo gusirimuka excuse Oya yitwa Joas reka barabure urumva nkako kantu mba ntambukijemo turimo turavugana numvise nshatse gukora urangize ntya excuse bitumye wa muntu uri mu rumva ikiganiro muri micro hari ikintu yumvise gikubise ariko kuko musabye imbabazi arakomeza yumva ariko nutabikora avuga ati iki kintu na discipline kandi barakwita ikigabo wowe ni ikigabo namaze kubyakira niba utinyuka ukajya gufata umufotografe utoraguye ku mihanda isuzume uri umunzani uriho uri niba utari ku munzani w'agakabutura muri iyi minsi abantu bari ku minzani biteretsemo
yego reka abantu bagushyire ku munzani ariko wikwitereka mu munzani ugiye kuri shike hariya urebye abana bo mu mwirembo ni byiza abana basore kuraje ariko ntabwo mufite ibikoresho byo gufotora abageni ni bya passport ibyo ni bya passport ntabwo byo gufotora abageni nge ejo natashe ubukwe I Musanze bona umuntu ari gufotora abageni na speed light ni speed light ahantu hije ngo bukwe babishyedesha ngo hari umuntu atubwiye ko akora ubukwe ngo dufite bije ya 800 ako ngahibaze ibaza umuntu atanze amafaranga miliyoni 5 za decoration baje kumufotoresha speed light wareba kamera ari gukoresha ni za kamera zanditseho EOS murakoze murakoze sabe imana ibaha amahoro n'imigisha eh ntoreba umusirimo agomba no kugira akantu nakaruko guhanaguza igihe nanyi ndaje kugushamo ari kubura umusirimo aka ntago akagwamo ntago akagwamo urakegura ukagahenira aha wamara kunywa gutya ugahita uhanagura ugahanagura ukafata ka kantu wazana wetse gato wetse gato ugafata ka kantu ukagira ngo mu gihe uteretse atajye mu mwanda nta musirimu ufata ibintu ari kunywa ngo bibe biraho bifunguye byandagaye eh ni nayo mpamvu muri iminsi turi gukebura abantu muri Kigali habamo abarozi abarozi ntago baba mu byaro gusa abarozi si abakene gusa abarozi si abandi muri za kira depfiriye igihe cyose wicaranye n'abantu muri gusangira ukumva ukeneye kujya kwifasha kuruhura umubiri ku ruhande gatoya terura icyo wari ufite ugereze umuseriveri uti bunciriyeho cyangwa se umanze ukimaremo cyangwa kijyane oya bakijyana mu systeme hari agacupaze no bagenewe bagatereka ku ruhande eh bo biterwa na hari hari eh biterwa na hari ngo umuntu umusirimu ujya ahantu muri sauna ngo bakenyere igitenge bivi muri iminsi hari gupfa abantu ngo stroke iramuhitanye ngo yatashye ameze neza umusirimu ujya muri sauna bakenyere igitenge nyuzamo umurongo aya reka rera ako kantu k'igitenge kana ari umugome ari abantu batangiye gukubitira hasi ariko reka buri sore ntabwo bambara ibitenge bambara amasumo yego kuko oya urumva umuntu aba yambaye nk'umuntu wagiye muri piscine ariko ukaba ufite akayisime bwihanaguze usubiye yes yes nuko ntibyo bigitenge oya mbo wenda ntabwo usirimu turabugeraho cyane excuse ntabwo turabugeraho cyane izindi pictures ko yisimbutse Hey, same pictures ndayigarukaho reka tumaze dusubiza abo bajyana igitenge muri sauna kubera ko urebye ubusirimu aho turi kugenda twinjira mu gihugu wasanga hari n'abantu batazi sauna icyo ari cyo hari n'umuntu uri kumva sauna akabihuza na massage ukuntu kuko akenshi haba handitse sauna and massage akaba atazi gusauninga akumva ni ibintu bijyanye ukuntu by'urukoza soni uzi ko uzwa ari nk'abakozi b'Imana ushobora kubwira umugiye muri sauna te ko mana yanjye naho ugeze ariko se uri umusirimu umukristo ukifata nk'umuturage nkubuka nkubwire hari abakristo benshi bakubitamo igipantaro ushobora kuvanamo amapantaro y'undi muntu atanu byambaye y'imikezo akacyambara cyonyine akagenda ngo ni uburokore ngo mubwire uburokore ngo nambaye icupa ngo babyita icupa gutya nk'uyu muhungu wawe yashyize akantu kuri size kakamanuka kakwegera kugira ngo urukweto rubashe kujya none ibaza umuntu yambaye igipantaro kiragiye gitwikiriye rwa rukweto rwose urukweto ruraguhenze uruguze muri Jiva Collection baguhaye urukweto rwiza urarwambaye iyo griffe iguhenze kugira ngo igaragare ufashe igipantaro ukubiseho manzu tekereza uti ipantaro ibigomba kubimeza ite mujye mwitegereza ni kuvuga imyambaro y'umuhete kwereka IQ afite mujye mwitegereza umuntu ntavuze kuko arubashwe cyane muri iki gihugu abantu bose baramukunda turamukunda twese tudashaka kumuvuga basi nje wenda ko ahari reka none ko nabonye abandi bamuvuze ngo bahagaranye na ikoti ryabo ngo rikora ku mubiri we ntabavuze utangiye kubatsinda kubera ko bakwanze Briane yakwanze. Sabe mbora nugarure Briane mu kiganza. Yese ndiyakwanze. Briane yaranyanze. Yaranyanze ngo ntabwo byashoboka ngo mfite uburokore bwinshi ibintu byo gora mu masengesho ntabwo yabivamo. Eh nicyo yanyangiye. Uramubeshye. Nicyo yanyangiye pe. Nicyo yanyangiye sabe. Kujije business yawe. Oya bya business byo gushyingura. Urumva yarambajije. Yego ni byiza. Ariko se gushyingura abantu ko najya yagishikagurika se yagiye gushyingura. Nose we ntazapfa. Kana wa mushingo. Ariko cyo z'ubwo umuntu ngo azapfa yumva umututse.
kandi baravuga ngo kandi ubwo nabapfuye wamuha service uwifuza icyo atazabura aravuga ngo ndagapfa twese tuzapfa tumanze tubyumve tuzanagwa service ho ibyo uwakwigira byose ibyo watunga byose amafaranga wagira yose ntabwo mbivuze tuzagwa service we humura tuzagwa service isimbi pictures yego twakoze studio ku Kacyiru ariko nanone mbere ko tubwira isimbi warahageze hari umuntu umvise mvuga ngo uramu yobozi mukuru atagira ngo batagira ngo muhuje n'ibintu twakurikijeho yambara neza nicyo nayishatse kuvuga yambara neza yambara imyenda iri kuri size ye sinzi umudozi niba yaravuye mu ijuru amwambika neza niba ari debuto yambaye urabibona ipesi ukabona riraha niba ari ipantaro yambaye noneho hari ipantaro ngiye kudodesha imeze nkiye ifite udupushi bombo ku ruhande noneho hari ukuntu umukandara ntuza y'umukandara umukaba urawitegereza ukabona ufite akantu kaka peseri kanini irapantaro niba muri jiva collection barazifite bayime azama push bombe urazi bayime imeze ariko nkiye na ya mashati ara mashati cita kunda ya very military ariko sa cita wajya kwamaza imyenda ukamaza unyuze kuri cita kugeza umwishwe nge rwose cita ntaje dupfa ni juti yanjye ariko ari ibintu cita akwiriye kuba yamamaza nimi natakwamaza cita kwamaza imodoka z'imikara ku buryo umuntu abona imodoka ifungutse akabona imbere umucyo umuntu usotsemo niba yitaye mubona bo bakumva ijwi riri kuvuga bavate imodoka yacu nziza cyane ngaho imbere bakabona ibintu birimo baramuvinga direction yo gutya batari kubona umuntu kuri moving icyo gihe cyita yakora akazi neza cyita yakwamamaza imifuka y'amakara ufite business nziza cyane uca kwamamaza amakara birashoboka ariko ni gute cyita yamamaza imyenda cyita yakwamamaza gaz ibicupa bya gaz ariko ubwo by'imikara oya bimaguva ahubwo ariko ariko bwa cyita ni mugufi cyane ejo bundi yamubonye muri stade kabona imyenda iri kugenda yonyine ni mu izina rya Yesu toka satani imyenda iri kugenda yonyine kumbi yari cita nabonye kamera nabonye telefoto mbona telefoto iri kwitwara ni imyenda costume ijya gusa na shokora natokesha ni mu izina rya Yesu muri sitade umubyeyi wacu agiye kurahira mbona imyenda iri kwijyana mbona imyenda iratambutse na kamera njya kubona ni cita ako cita hantu ari rwose imana imamoro n'imigisha ese mu kazi ukora kukora live streaming no gushyingura abantu nta moyo musi bakenera moyo musi baramukenera ariko kubera ko kenshi ikiriyo kibona imugoroba ntabwo wakenera cita ntabwo wakenera cita kuko cita ejo nakoze live streaming musanze mu bukwe cita arakenerwa ariko cita kankubwiza kuri abantu batinya kumuha akazi bazi ko ahenze kandi cita ngiye narangije kubivumbura bura cita ngo nta mafaranga asubiza inyuma uzi ko cita guhera ku 50,000 akubera MC ibyo ngenda bivuze kugeza kuri miliyoni 2 guhera ku 50,000 kugeza kuri miliyoni 2 cita akubera MC umunsi wose ukamukodesha umunsi wose nimero ya cita ni 0 7 8 5 1 8 8 5 iyo nimero ni ya cita niwe MC wa mbere mu Rwanda yes hanyuma isimi pictures rero twakoze studio ku Kacyiru ngeze kutaza ngo tugufotore abantu ko narahanyuze ariko ntabwo uje kwifotoza uje kureba gusa wambwira ibyo nabonye yo ngaho bivuga ko nahanyuze bivuga isimbi pictures iherereye Kacyiru ku kazu k'amazi iruhande rw'ihuriro ry'amashaka ku muhanda ujya ku kinama niho hantu honyine hagera sekirite niho hantu honyine hagera sekirite muri kariya gace wa nyawo n'ahantu uza ugaparika imodoka afite parking ishobora kwakira imodoka 50 narazibaze buriya aho n'ukora 30 kwa bwa n'ubwo imyeru bagiye banyuzamo ako ari ujye uzishyiramo buri oblique imodoka 50 zishobora kujyamo isimbi pictures nkimara kwinjiramo ni ahantu heza cyane hafite ubuhumekero hafite jardin hafite ahantu ho gutegereza igihe umufotografe hari ibyo ari gutunganya n'ahantu winjira ukigeramo usangamo studio ya mbere studio y'abana hari aho gufotorera abana tuzajya tubafotorera wowe na cita narabibonye pimye ibikinisho twaguze na za mbagarondera zari z'abana nuko zireshya tuzabafotorera cita se ntitwamufotoreye tukabona cita ka gatebe k'abana yicayeho mbona ni mahwi bagaraho ntibayiteretse inyoro yesu we dore icyana we wajya n'icyana cyo mubakire cya kintu cyo cyaratese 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 kikiri gitoya nuko wenda afite uruhara bo mwisikize icyo nabonye mu isimbi pictures isimbi pictures ukinjira ubona ahantu jardin ahantu ho kuruhukira ho kwicara ugabanza ugafata akayaga mbere yuko utangira kuvugana nabi imbere ukigeramo imbere my friend hari amafoto ubwayo uhita ubona ukavuga uti iyi foto ingana ikibaho ese byashoboka ko nanjye na madame mwadukurera iyi foto nkayishyira iwanjye mu nzu abantu benshi batunzemo Bikira Mariya batunzemo Yesu
kandi na mafoto yabo ni byiza twashyizemo Kagame na madam harimo umubyeyi wacu ariko nubwo ari umubyeyi wacu nawe ushaka kuvuga uti nyuma y'ifoto y'umubyeyi wacu nange na ifoto bahari nabona ifoto nk'iyi ngi missing pictures ukimara ariko ntukabye ukimara kuvaho ni nkabyo nkabyure ukimara kuva kuri studio ya mbere y'abantu hari icyumba cyateguriwe icyo bita makeup hari umu makeup artist ubamo areba uruhu rwawe akakwitegereza abwira ati cita urashaka gusohoka igikara cyawe abantu bose bakibona ko ari cyo kuko ntabwo bavuga ngo bagiye kuguhindura umuzungu utari ariko nabishaka hari abahungu barimo babahanga cyane ibyo ngibyo ni ibintu byabo ikindi kintu naje kuvumbura ku Sim Pictures ngo niyo ushaka ko bo bakugira inama y'amafoto wafata bo nibo bakwibwirira bati sasa rero zana famiye yawe dore intebe ngiyi nimwicare bahita bagukorera background ako kanya ku buryo umuntu uzareba iyo foto apparently n'abantu bajya muri photoshop ugasanga bakoropinze abantu naho bakoropingiye ukabona baragutereye guteretse mu busuwisi mu buyapani background zirahari ntekereza ko ari igihe cyiza cyo kugira ngo dushimire abantu bari kudufasha gusirimuka ko ari igihe abantu b'abajistoma akenera ifoto y'umujistoma akabura ahantu yayifatira rero reka nkurabure niba uri umusirimuko ukaba utubuza amafoto nta foto n'imwe yo mu Isimbi Pictures wikebure bitekerezeho yitwa Ezra Joas niwe twakiriye umugabo w'umusirimu cyane uyu munsi nicyo nshinze uyu munsi keye ufite ngo ufiteho umutima mwiza erega nifuza ko ugira umugore ese kubera iki utumye kurongora Ezra ejo hari nari kumwe n'umudamu mwiza cyane witwa Juliette Mutamba hari umukobwa bakoranaga aracyari single witwa Kreya mwiza cyane Sabe ntabwo wari ukwiriye kuba nyine kuki utinya kurongora ntabwo wari ukwiriye kuba watuma amarangamutima yanjye reka mpera aho ngaho nyashyira ahantu utinya kurongora kubera iki dore ikibazo cya mbere kibaho subona nka Kreya mbaze nde siko bizarangira tutangiye kugutekereza yuko gahunda igize intuzi igize reba Kreya mbaze nde uramuzi ni umukobwa mwiza cyane turaziranye twakinanye filime none ikintu cyambabaje ntazibagirwa mu buzima mbere yuko nkinana na Claire nakurikiraga ibiganiro byitwa TBT Rwanda baracyabikora yakoranaga n'uriya mudamu uriya mukobwa mva ndamwikundiye ndikubwira ibintu nababajwe agahinda natewe n'uwitwa Karenzo ntabwo njye ngiye gukora ibya biganiro byaba abandi bumaze iminsi mwumva minisitiri w'urubyiruko yavuze ati bari ko nta byaha bari gukora ubwo ababazi barabazi yakoze iki se Karenzo yarampemukiye akastinga Claire Mbazende bazuti yakinye herore amuha rore gukina n'umukobwa wanjye ndise narababaye ushaka kumuhiye ndi umusore ndi kumutereta none se nitungana wakoze yagukirisha uri kiranyitegereza cya Karenzo n'agasuzuguro Karenzo ahantu uri warampe mu ubyumva ngomba kuba Karenzo ateze ugiye kuba se wa Kerere ntiye koko mbaye se wa Kerere koko ati bya fitinga kuki utinya kurongora iyo ngingo rwose tugezeho ituraka oya sabe ka nkubwiza ukuri kandi unyereka screenshots z'abagore bakubwira bati waretse ubundi tugafata umwanzuro wa nyawo icyambere abakecuru nabo se gashyiramo mu byiciro hari ngabo wakwemera ngo batari kuza icyambere ugomba kumenya sabye kumusimbutse iyo ngingo y'abakecuru kandi batanga amahoro icyo cyiza cyabo ariko buriya ariko ntabwo ari abakecuru ni abadamu bakuze ibyo tububaha ko ntazisanga ari uwo twashakanye nawe urakuze Ezra akajya ambwira ngo hajya turi abakecuru Ezra turabakecuru ngaho tahagera vuba nkubone ku meza umva ikintu ngiye mvuga gushaka si bibi gushaka ni byiza ariko niba uzi neza ko wowe uri kunyumva irengagize kosa be yicaye hano niba uri kunyumva neza
umenye ko ngo nta uryoherwa amirabumburi ngo kuko no mu buki hari gihe hisha muri uyuki nta uryoherwa amirabumburi kuko no mu buki hari gihe hisha muri uyuki runaka rarongoye nanjye reka ndongore abo twiganye bararongoye nanjye reka ndongore abo twakuranye barashatse reka nshake kutarapfa ntawe mungana bapfuye ahubwo mbere yuko uvuga uti reka ndongore IQ izamure IQ nonyuze uvuga uti ese koko ngomba kurongora koko imico yanjye arege umuntu arukora ifite iyo tugeso twe azi mwibanga ari abari kumbwira ngo rongora ntibaba batuzi ugasanga wenda nkunda kwitahira saa cyenda z'ijoro noshaka se uratangira utahe saa tatu biragukundira ni cya gihe rero utangiye kurema ikizakwica impamvu ni ngo ikizakwica navuze ngo umugore azakwica ahubwo ugiye guta isaro yanakwica neza ntabwo wumva aho nkubaza hari umuntu ubaho wenyine wigeze wumva yavuze ngo yapfuye rekora Atete mvugisha kuri abantu muri gukurikira Isimbi TV. Ninde musore wanze gushaka yaba umukene yaba umukire ukumva ngo yishwe n'umugore. Umugore yamwiye. Reka reka. Ariko ibinyamakuru byirirwa byandika ukumva ngo ikirehe umugabo atemye ijosi umugore we. Mana yanjye. Iyo badashaka n'abari mutemye se? None muri kumbuza amahoro. Ahantu ndiko nta kibazo mfite. Ahantu ndiko nta kibazo mfite. Urambwiye ngo rongora. Nibyo ndabyumvise. Kankubaza uri kumwe ngo rongora ninde wumvise ngo yakubiswe n'uwo bashakanye atarashatse ninde usabwa minerivari ninde wumvise ngo ngo umwana ngo ariko noneho wenda mu mujyi mbibona cyane ntabwo ari nk'aho navukiye mbona abana bambara za kaki burya umwana utaha ahantu hari ibigo byambara kaki burya mwarongora abasore baraho ngaho kuko ubushobozi bwanyu na IQ zanyu zihwanye n'aho muri kandi ayambara umwaka yes ayambara umwaka it's okay agenda n'amaguru niba uzi kuri Kigali ukaba uzi ko umwana wawe azajya kwiga twawe na bisi y'umuhondo murazizi ziriya bisi ukaba uzi neza ko azarya ku ishuri ukaba uzi neza ko uzamuha uniform tangira utinye gushaka kuko udufaranga duke Imana yaguhaye ngo urye kugira ngo udapfa ugiye kurema ikindi kintu kidutwara ese uri capable ufite amafaranga ahagije ngende nshaka kubona ku munsi w'ubukwe bwawe nzaseba ntawe uzapfa adasebye n'abantu bazavuga ati birangiye gishatse Ezra kuki utinya kurongora mbabare mbwize ukuri dore ikintu gituma ntinya kurongora kandi ucyumve sukimbaje inshuro eshatu ndi kugikwepa mu kiganiro wakivuze bwa mbere mpita nzana ibindi byo kwambara ukivuga bwa kabiri nzana iby'isimbi ukivuga bwa gatatu nivugira kerere mbaze subigaruye sabe kambikubwire impamvu ikiba kibe reka mbikubwire uyu munsi kandi ufite amafaranga uyu munsi ayo streaming zirap n'ubu ngubu biri kuba hano muri Singapore iri kuba amafaranga ari kwinjira y'ubukwe bwa Pacifique na Delphine uyu munsi mbajijwe ikibazo kiva ngo kuki ntinya kurongora njyewe nzi neza ko maze gutandukana urukundo bimwe by'abasheri sheri shushu n'abakobwa barenze umwe barenze babiri hari nabo nabeshyaga baramfata yeze kubeshya abakobwa batatu bigana bigana mu kigo kimwe umwe baramubwira ati nyamara Ezra yawe atari bwinshi umwe aravuga ati nyamara Ezra atereta runaka undi ati reka da kandi atereta runaka noneho hari harimo duwa yene nawe mutereta rero reka dukore inama bakoze inama bampamagara ari nijoro hari ukuntu abanyeshuri yibyaga telefone agafite bari abanyeshuri nanjye nari umunyeshuri arampamagara duwayene ati sheri bite etudi yarangiye se ni sawa hani bebe nari nzi kuvuga turatuntu siti hati mutima ikibasumba twatuzi natwo turimbusho ati ndi kumwe nari muvuze izina aba aramuvuze ntangira kubura rezo aterega buretse kubura rezo na runaka ari hano tubwire ukundane haro Ezra uri kutwumva turabizi ukunda nde alo
ahe tubwire tubwire mwanzo nese mfata nakubye telefone wa mbere jo tuba turahuye ndamutonganya ndisaza buri mfata nk'igicucu ntasoni uri kuzana bira bintu byo kushaka kunteza abantu ntabwe ngira ntaki ndamukanga ndamuhabura biby'ubusa umukobwa ati bye bahutanye nundi abaransezeye icyo ndi kubivugira ngiki niba uri umukobwa ukabuzi kutandukanye n'abasore batanu buri wese ari umu ex wawe bari umubare w'aba ex ufite nizihe mbaraga ufite z'uko muzashakana atazasanga abo ex niba uzi kuri umukobwa ukaba ufite aba ex batanu ukaba wumva ugiye gushaka nizihe mbaraga ufite yuko uwo muzashakana atazasanga aba ex aho bari niba uri umusore ukaba uzi neza ko ufite aba ex batandatu niye garanti waduha yuko uwo mudamu ugiye gushaka atazahinduka umu ex ejo bundi ntabwo wabyituma ex iyo bashakanye ni divorce icyo wapfuye n'umukobwa muteretana wagipfa n'umugore noneho icyo bapfa umugore n'umugabo cyo kiba kiri hafi kuruta uko nakwepa madamu ndi mu nama sheri wanjye yampamagara ndi mu nama uretse sheri wanjye yampamagara ndi ku murenge mfitemo ubukwe hari umurenge ndi gufotora sheri wanjye yampamagara ntiwetse turi gushyingura umuntu bagiye kumumanura uretse gakeya bamanza bamumanure kandi nibereye mu zindi afere ariko umudamu mubana mu nzu telefone irasonanuye urwara kubwira ati uwo muntu utamwitaba ati itabo itabo umuntu ezira niyo ariko sheri ubona atangiye kurira ariko sheri mana kuko mana ntibasezeranye ntizirita uwo muntu uramwitaba ugasanga bimbaniye ikibazo kandi uyu munsi namwitaba n'undi umwe yahamagara iri kwitabiramo nkaba navuga nti sori gatoya ndi mu nama y'akazi oya n'iyo mukupu uti ndi kuri zoomu hari ujya guhamagara ukitaba uti ndi kuri zoomu uretse gato ndi kuri zoomu uyu munsi ibintu uri kwikora wa musore we wa mukobwa we urishwa ko bigiye guhagarara ukimara gushaka ba bakobwa musohokana buri mugoroba ko hariho abatazita ngo barashatse ariko Ezra mbabarira ngo izukure ngira ibintu bibiri umugore muzashakana agomba kuba yujuje umugore wanjye ibintu agomba kuzihanganira ibintu agomba kwihanganira agomba kwihanganira ko nshobora kuba ngira keya itari nyinshi cyane ni icya mbere akitoza kwiha keya ibyo agomba kuza abizi ni ibintu birambwiye nibyo ngibyo umugore wanjye nabyo kumubaza ngo wariye ngo wariye urifubitse oya ngo sheri ngo alo sheri bite abana bavuye ku ishuri wabakoresheje tide oke bariye mumeze neza mumeze neza cyangwa ugasanga ndi kwirebera match kuko urumva match kuyirebera mu rugo ntabwo iryoha karagasa kuko muri sare karagasaku ni aka mbere karagasaku uzi nimugoroba manchester iri gukina maniyu harimo ikitipe cya kiri mu kipe bari bari gukina ibirura byitwa gute wovuzi ntabwo ariyo sinzi indi kipe bakinnye harimo igitipe gifite amadirede kirukankaga abafana ba arisenali menya urebye abafana ba arisenali ahantu bari bari nari mpari nibyo aba ubwo nibyo ni ibintu by'ibikipe biri aho icyo gitipe cyafataga umupira w'abafana ba arisenali kumva ngo ako gasaku karyoha kubi kumbwira rero ngo nze nicare mu rugo madame ndebe umupira ntarumve ko ari agasaku ntibiri bushoboke ntabwo ujya ubikumbura ntabwo ujya wumva kuba umugabo ari ibintu byiza kwicara mu rugo bakakuzanira ibintu ku meza bakabuza tugukatire imbuto tuguhe fanta ikonje cyangwa ishyushye tugukoreje tuguhe ikivuguto se ibyo numva byambangamira ibyo numva byambangamira kuko ngewe menyereye kabivuge buhoro nubwo ndi umusirimu hari n'igihe ndi umushyushye ndabivuze nta musirimu urya umushyushye nta musirimu urya umushyushye kuko umushyushyo ugira kamere mbi mu nda ku buryo ushobora kuba uri kumwe n'abantu ugasanga abashyitsi wari ufite mu nda bashatse gutambukira mu gikari batambukanye akuka katari keza ubwo ariko iyo bayizamuye wumva ibyo mvuze ni ukuvuga ngo nta musirimu urya umushyushyo uba ugomba guteka ibiryo uri bumare iyo utangiye kujya guparika ibiryo muri firigo za ntungamubiri buriya bukonje buhita buzangiriza reka dukebure abantu si byiza gufata ibiryo
hari abantu benshi nzi bafata inyama bagatekera rimwe nyinshi ngo nizi iki cyumweru bariho bakagenda bagashyira muri frigo zikagenda zikaba baraf n'ibisosi bifatanye bakajya bakawusha akagenda akubutamo ikintu agaterura agakubita hariya mu kanya ngo mwakire muri uriye inyama cyangwa uriye ubukonje n'ibindi bintu byangiritse by'ibihwerahwere bakugaburira nta musirimu by'umushyushyo ibyo biri natireri reba gutyo ufata ifiriti hari ifiriti wari wabona bashyushya gutyo ufata ifiriti ugashyira mu mavuta ukayikuramo ikiri fresh ukayirya ni nako uko imaze umwanya ku ruhande kuriya ifiriti hiti ikomera igapfa ni nako bya biryo bajyanye muri firigo biba byahindutse nta musirimu ukwiriye gufata ibiryo ngashyire muri firigo bimara iminsi itatu ibyo ni ikosa none se ubigenza gute Ezra njyewe wowe urujyuti niba nkeneye agakoko ubwira umukozi nti ndarya inkoko karanga vuba sha muri busheri ndabura abantu ariko iyo uri umujyama nka gutyo ufite umukozi utumwa karanga vuba sha hari akandi kantu abantu batazi wari uzi ko muri busheri iyo uri umusirimu utagura inkoko yose ngo baguhemo na ririya josi turiya tuboko shyiriraho amaguru ane uri kubona afite angahe batishyura amaguru amaguru ane amaguru atandatu amaguru nta musirimu ujya kugura inkoko ibaze mani kujya kuba uri kwarura n'abantu ugatinya gufata ukuguru ngo nyiri urugo ngo ntabwo arafata ubona yumvire ngo nyiri urugo ntarafata ukuguru k'inkoko ninde ukugenewe ubundi iyo nyiri urugo afashe kumwe na madamu agafata ukundi ibisigaye by'ibihwerahwere nibyo abasigaye akaba ukuntu agatuza kaba karimo kameze neza ukabona umushyitsi yaba ari aho bati kutafashe se hari ukuntu nabyo y'abanyabwenge ese ko utari gufata inyama bagahita baterura cya gituza bakakimuha ubwo abana tukarebana atamaguru ashizemo ukibaza se ni ivumbure ndeke kurya kuki batetse inkoko hari uvuga ngo shyiraho kuki ku bijumba cyangwa ku birayi nta muntu uvuga ngo ntawe ubivuga impamvu abantu twese tuzi kwigira nk'aho nta kintu kiri kuba mu mutima n'amacanwa ubona inkoko ukumva mbese ko narayisimbutse isorori ego ku mananjye ntabwo ukirya inyama se shyiraho ubona baragiye barafashe ijosi bararinsigiye n'akaboko gutya nkabareba kariho ku meza ko nari nariye kumbi ndashonje amaguru bayamazemo amaguru barayamaze hasigaye ijosi kandi ijosi rigira kamere mbi ushobora kujishingamo nabi amenyo agafatwa muri twa tuntu tw'umuhogo ugasanga iryinyo rirahasigaye niba uri umusirimu ugiye kugura inkoko kuko ushanga abana bawe barya inkoko ko ugiye kugura inkoko yuzuye ukaba uriho uhugura na madame abantu uri kubaha amajosi umusirimu n'ubwiki genda hariya bacuruza inkoko babwira uti ndashaka amaguru gusa mupimire ibiro bibiri yitwa Ezra Joas afite live streaming house ikora akazi keza cyane muri events by'umwihariko afasha abagize ibyago by'umwihariko no mu birori binini nk'ejo ku cyumweru hari ubukwe Simbi Pictures zafotora Ezra azabaha screen agira amascreen manini yego ushobora gushyira muri sare abantu bakareba neza pana kwa kundi umugenaza ab'inyuma bagahagura ujya ubibona aha ngaho biba byapfa nubwo wakoze ubukwe ukabona abantu inyuma bahagura ntabwo uri umusirimu bafashe sare ya miliyoni eshanu urangije nta gascreen karimo aba bantu barabikora neza bahe nimero ubundi ninjire ku ngingo dusoreza 0783 11 904 kandi ngiyo ntanze iyo ntanze umuntu nkubwira nti uyu muntu akora akazi neza umuhamagaye ntabwo ajya amutenguha atenguha umuntu umwe gusa Ezra muvuge cyangwa nikomereze waba uvugira abantu batagira undi wundi utenguha umuntu umwe girlfriend hari nakomeze kwihangana nuko Ezra ejo bundi umukuru w'igihugu yavuze ku maturo n'insengero zafunzwe nawe warabishimangira uvuga uti ibi bintu birashimishije kandi uri umukirisitu uti birashimishije kuba bashyizeho ingufu ariko yaravuze ati hano harimo ibisambo byinshi cyane barya amafaranga y'abantu y'umuturage we arengera inyungu z'umuturage nicyo kintu cya mbere areba nimunayarya mugomba guhita mushyirwaho umusoro mu matorero urabitekereza hehe mu matorero hari ibintu by'amabanga bigera hanze ari uko RGB yabyinjiyemo cyangwa kumva ngo umuyobozi runaka bamukuyeho
ukajya kumva byatangiye kera abakristo bazi gupfiramo imbere kubera imana abakristo bazi gupfiramo imbere niyo hageze umukristo uva mata ariko ibi ntabwo bigenda neza kwa musumba bahita muhagarika burundu wowe mugiye ku ruhande uravuga nawe umusumba w'itorero apotre aposo mame nyaboneka abantu bazi izo mvugo dusanzwe dukoresha iwacu he kugira untera amabuye ntabwo mvuza iwacu ufite dadi tugira ba dadi ugira dadi wowe mbo mfite dadi wanjye oya tari isonda avuga ntabwo mvuga nta dadi ngira ugasanga ngo bishop ni dadi wanjye se minerva arampa imyenda nyambika tukora ni umubyeyi wo mu mana ako kumwita dadi wo mu mana kuko ashobora kumesha umugisha atawuhesha atawusabye ntago wabona uyu munsi waraho gusabiye mu bishop reka mere nk'uvuze ibyanya uyu munsi urimukira kano hepfo Saint Paul hari uwagusabiye umugisha mu ba bishops cyakiraka cyavuye muri ba archdeacon hari uwagusabiye umugisha cyakiraka cyavuye ku Simbi TV ibyine bagine ba ku Simbi TV yavuze ibyo nkora umukiri arahamagara hari mu bishop wagusabiye umugisha ntawe ni hagira umuntu upfa ntago baguhamagara se ngo ugiye gukora live stream ndajyayo none ubwo bimeze bite bimeze bite wagwane ubundi njye nibaza bibiliya yanditswe muri kiriya gihe yaba yarandikwaga ubu uyu munsi wenda bakavuga ngo nuko Yesu afata telefone aterefona ise cyangwa se nyina bari mu bukwe bw'ikana aramubaza ati babona ko bishize bahamagara kuri Bralirwa ucunge neza tebe niba nta nuko bahamagara Bralirwa ngo izana andi makese hari ibintu uyu munsi byaga kwire kuba bivugwa ku buryo mu myaka 2000 iri imbere cyangwa 100 amakese byabaga ari ibiki bazaba bavuga bate amakese ni ibiki nk'ubu haje ibintu byitwa bino uri kubwira telefone ibyo ikora ikabikora AI ngo ni AI artificial intelligence izi za AI ne hano ubwira telefone uti Google call Ezra aha nka bino bya Siri ngo Siri gira utya ndababaye nabigenza ibyo byose yati kugira inama ibyo byose bitwereke ko na kiriya gihe hari ibyari biriho bitatureba kiriya gihe hari ibyari biriho bitatureba ariko uyu munsi twe twigira nk'aho turi kiriya gihe niba ari urwandiko Pawulo yandikiye Abatesalonike nuko Abatesalonike hari ibibazo bari bafite ni nk'uko uyu munsi wakwandika urwandiko perezida wa repubulika y'u rwanda yandikiye ikirene n'abarusiya mubane mu mahoro mureke kurwana mu myaka 2000 iri imbere shema akabwiriza ati nuko uwari perezida w'u rwanda mu mwaka 2024 yandikira urwandiko abayisirayeli na gaza ngo babane mu mahoro icyo gihe umuntu uri aho ngaho kukihinduye umunyegaza ni umunya Isirayeli ntuzi mbabazi urwandiko rwa Paul ngo akwiye kurugusomera njyewe kamubwire pe ndakijijwe ndi umukristo ndi umwangirikani ariko kumbwira ngo imana ya Isirayeli uyu munsi nkumva Isirayeli harimo intambara biragusaba kuba ufite ubundi buryo uri bunsobanurire kumbwira iyo Isirayeli ko ngomba kuyishingikiriza niba rero uyu munsi igihugu cyo kireba kikavuga kiti rero harimo akajagari harimo akavuyo ntabwo icyo abantu babyumve neza ntabwo bigeze bafunga gusenga umuyobozi wa RGB nibyo w'umudamu yivugiye we ubwe ko bamaze gufunga ubuvumo burenga 100 ubuvumo bivuge ko na za nsengero bafunze hariho abari batakizijyamo bo bigiriye hehe mu buvumo nubwo uri bufunga ubuvumo ugafunga insengero zifite akavuyo hari zoom kuko iyo zoom ntabwo barahagarika kuyijyaho iyo google meet barayijyaho iyo microsoft meet barayijyaho ubwo abazi gukoresha izo application mvuze barazizi nibarangiza ntabwo umuyobozi w'iryo torero arasoza atavuze ijambo gutura nkomeze mbibutse ngo nta uryoherwa mirabunguri no mu buki hari igihe hisha mu ruyuki fata iryo jambo bakubwiye ry'imana
uryumve wowe ubwawe uryuze nkundi hene ihene ngo iyiriye yirishije cyangwa inka ikagenda hariya ibiruhukiye cyangwa iryamye cyangwa ibyagiye sinzi uko mbyumva ihandi iri gupowera hari ukuntu ngere kagarura bya bintu ngo biba byabanje mu ruhago rukuru ikabanze kabigarura ikabijyana mu rundi ruhago n'abakristo numva bagakwiriye kumera uko bakamanza agafata rya jambo ry'ubuhanuzi bahawe bakamanza mu ruhago rukuru bakagaruka bakaryuza mbere yo kujya gufata imitungo ye ihene ibibikite ni ubugenge bw'imana nuko imana iba yarabiremye nk'uko yashyize isukari mu gisheke none ko dutura hari uratura ngo bamuhe borodero yanditseho ngo God's bank account hari akantu k'izina baba barakoze bakongeraho church inyuma kaka business gafite n'umudafu n'umusinyateri babiri n'abasinyateri babiri bya bindi byose mwirirwa mutanga hari aho bijya ibya bindi turimo tuvuga niba uyu munsi tuvuga ngo hariho abashumba beza hari abashumba b'ukuri ni nako ni na leta yavuze tari insengero tubona zidafite icyo zitwaye kandi izo nsengero ntekereza bataravuze ngo ni uko ngo muri torero iri barebaga urusengero bakareba ibihakorerwa na ozalentu bakareba aha hantu koko aha koko birakwiriye perezida yaravuze ati rero badepite banyakubahwa tugomba kureba niba aya maturo twashyiraho umusoro none se ahubwo kuki badasora aribo binjiza menshi ko bari baratinze bari baratinze uzi ko buri cyumweru mu nsengero wenda aho dusengana nyaboneka none se ndikubeshya ntimundebe nabi buri cyumweru bavuga yo batuye ngo basigaye babiceceka kugira ngo Rwanda Revenue itaza ngo basigaye baceceka icyumweru gishize twatuye amafaranga 77,000 duhereze imana icyubahiro reka da 77 nta muntu uri hano waburaye haba harimo n'abantu inzara yishaho ngo ayo masaha wishwe n'inzara waje gusirimba ngo abyirengagize ashaka nibura muhema 1,000 hari uza rwose agasirimba ashaka amahoro ashaka kwinezeza ariko hari igihe uhita ubona mesaje ya nyirenzi hari igihe umubyino uri gusubira inyuma ruvuga ngo njye nari umurida worship leader nkajya imbere nkatera indirimbo tuzaririmba n'indirimbo n'umwana w'intama mugahimbaza ko na ka mesaje ati ukanze tuvugane bakunda bafashe telefone ukoreramo playlist tuzazamura ibendera ukabona ka mesaje umwana w'isoka hanze tuvugane ndi kukureba cyangwa ninjiremo aho ngaho mbega ihuriro ugahita ureba umuntu wegera inyuma gato akabona uhagaze utamera kumbi uri kureba mu dirishya wanamubonye ahagaze ibyambayeho umuntu yaje kunyishyuriza ku rusengero ndi guhimbaza imana ni muri korali ndi guhimbaza mubona mu dirishya ndakubwiza ukuri ni njye wari gutera indirimbo byarananiye wahise uva mu gakiza byarananiye gutera indirimbo birananira mbura amahoro kandi abo turi kumwe harimo abakire banahita bakemura ako kabazo vuba mfite akabazo k'uduhumbi tutarenze 80 ariko abantu turi kumwe aho ngaho hari n'uri bukoreshe esanse 100,000 kubera imodoka zihenze agira hasimukira kandi ava he kandi ndi guhimbaza bakagira batya mena ngo hey ariko iyo he muri kuvuga ikigeragezo mfite kiragenda iyo he ko ndi kumva muri kwikangishwa muri kuvugisha ngo he ikigeragezo mfite kiragiye ngo he nayo ndi ngo he ngo uri kuki ntamurari he yivuga ariko njye kudirisha hari umuntu uri gukomanga hahagazemo umuntu ku dirishya ari kuvuga ati zirasohoka tubona usohoka uvuga ngo uri mu mavuta agufata uyu mugabo byamubayeho umugore umwe aza kwishyuza ingezi amusanga mu rusengero aramubwira ati sohoka ndikukureba uya ntabwo ari burage ngiye byamubayeho aramubwira ati cyangwa ninjire sabe imana mfashe mbonemo mesaje kuko nkoresha iCloud aramubwira ati cyangwa ninjire
Mani mfashe. Sanga mu message kunkoresha iCloud. None se Ezra, ari amafaranga mutura mu rusengero. Agara y'Imana. Live streaming ireka nta kibazo ifite. Ntagara y'Imana, ari amafaranga mutanga. Ntagara y'Imana. Umva nyandikira message neza ngo yimuhe. Yimuhe. Ashaka HDMI. Nuvuga ngo ari amafaranga yabara y'Imana ntiyakwemera ko abakozi bayo dukuzwa n'isoni. Naye abantu bamwe na bamwe ubwo baratugenera kugira imirimo yabigende neza ntabwo mbigarukaho niyo mpamvu uzasanga hari abari barakaye ngo insengero zafunzwe Imana irarakara zari zafungwa se Perezida yavuze ati kandi ubumugiye atubagiye kubabwira ngo ubwo insengero zafunzwe Imana igiye kugerera nabo Rwanda ati nabyo mubyemeye kambabazi asabye Imana ni ingome kandi ariko mwigisha ndakubaza uriya mugabo duserive hano ajya kwita pasteur pasteur Ezra Sengo ngo tumuhereza agasarade tumuha agasarade nuvuga ngo izi nsengero zafunzwe nibyo ariko mbona bari baratinze ngo bafunze inzu y'Imana njye mbona bari baratinze ahubwo Imana nk'umugisha bafunze nsengero kiriziya yanjye nayo bayifunze ubwo hari ibituzuye ubwiherero bagukarabira soundproof kuko abantu benshi banabafungiye ama soundproof kuko ntabwo burya gufunga itsengero bavuze ngo nimufunga ya abantu nibumve neza he kugira n'umuntu utera n'Imana uburakari kandi insengero zimwe ziri muri karitsi yes murashaka abantu babirirwa bahimbaza abandi babuza amahoro iyo myemerere ufite siyo mfite usenga ku cyumweru nkasenga kuwa gatandatu ndi umusilamu uri umukatolike imyemerere yawe igiwangamiriye zahe uri kuvugiramo imbere kuki uzivugira mu matwi yanjye n'iryame yiwanje niyo mpamvu leta ikubwira ngo eh niyo mpamvu leta ikubwira ngo shyiramo aga sound proof wibangamira umuntu uriwe mu rugo kuko hari abantu cyane cyane abacuranzi abacuranzi nabayeho umucuranzi ndabazi hari technique nyine nakoreshaga nkajya kuri mixer wa piano nkamubwira nti yizamure yose yiheze kugira ngo nuko mukontorora hama akavolume gake akabura uko aza kwiyongereza hari yari urumva kuko umucuranzi wese yari gucuranga igicurangisho abashaka ngo cyumvikana cyumve akazamura nuwa base nawe ati cya piano kiri gusahuza cyane ntabwo ndi kwiyumva nuwa base nawe akajya kuri kibe akongezaho ubingoma ukabona atangiye kugira gutya yore kuri kusahunda ati zamuri kirenge kutazamuri kirenge urumva wa mikrofone nawe amen amen haleluya umuntu kuri sound yadufasha urusaku murangije kururema rugahita ruba rwinshi nibazi neza ko uko mukora akazi kigatuje niko mufasha n'abantu meditation no kwinjira mu gakiza nta muntu ubangamiye nta muntu ubangamiye undi none se mu gihe hari amurahonda gwe cyokora abakatolike disi ndabikundira ntibajya bamplifya piano sente bashyira hariya kakavugira muri mikoro zako ukabona utujwi bashyize mikoro hariya baririmbiramo bose bahagaza ariko mwebwe ariko twe ntayifatiya komande mwe ngo hey bazifunge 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 kwari niyo umuntu azamaje kwirukira yirwariye umutima zira zahe zikaba ziramuhabuye ariko ubundi he niki Hey. Bari ubwo mwa ugezemo ikirere mu mwa kigezemo neza. Eh. Muragira muri kirere. Hari je bajya bavuza induru hari ukuntu uje wanyura aho nk'icyumba bari gusengera mu kajya satani baramufashe. Neza. Uri rete. Rite. Ukavuti bamufashe kuri kose. Ukumva wajya guhengereza. Uko biri kose satani hanga bamufashe bari nawe bamugwatiriye. None se Ezra ubundi kubera iki dufite insengero ibihumbi n'ibihumbi. Ibaza ko bafunze ibihumbi 10 na waruzi impamvu niba atari 100 waruzi impamvu dufite insengero nyinshi se nuko buri wese wumva yatangiye gushobora kuvuga yumva ashaka guhora avuga kandi ntiwahora uvuga hari umuyobozi w'itorero ushaka uri bujye guhora uvugira ukiyitwa kuba ya potere profete ugashaka n'abagutega amatwi ukababera dadi kuko buri wese ashaka kuvuga niba uyu munsi uvuze ati Imana imbwiye ku bantu bashya ukabona barabyemeye ejo hari n'abasigaye batangira guhimba harabirirwa bigize za maneko ahubwo hari n'ibyaha byo kwinjira mu buzima bw'umuntu nabo babakurikirana sa umuntu yirirwa ariko kuneka amen mbonye ngiye kugura texel
kumbi nuko hari umukomisiyoneri baganiriye mvuga ati ko nyamara ari gushaka imodoka iyi niyi wayimubuza ko njye mfite ahantu rava fondi bumurangire nziza novo modele kankaza rwose n'Imana yambwiye ngo texte y'uguru yihagarike eh tuzi ko ari Imana ivuze kera abantu batekerezaga yuko bikorwa abantu batuburirwa ari abantu batabashije kujya mu ishuri ariko perezida bivugaho yaravuze ati kweri ko mfite diplome ihanitse koko hari na ministeri bage ireka da ntiwovugira hejuru muse navugira hejuru bajya ireka da bakamubwira ngo irambwiye ngo atamina kera gati ati atuzamuye mu ntera eh ugasanga umuntu yari umusirikare babahere ni peti atugiye muri mesi cyo atutaraho dugiye wambaye kumutuku akira ati ariko kanguza iyo mana iri kumanza yajya kubibwira uriya iragutinya isize umuyobozi wawe iyo mana kwigukunze igukunze ikaba igiye kubigukorera yabikwibwiriye kugira urushaho kuyizera unagenda ubwira abantu gukomera kwayo ariko se ubwo sisiteme y'imana yabimeze ite yo kubigiye kumpereza imodoka nziza ikamanza kubibwira ikabona bivugira mu ruhame noneho ikamanza ukavuga ngo mvuke imbwiye kuki manje kukubwira ariko ubundi umvuka ivuze kwivugiyeho kukitavugiye aha ni ingome se ndetse ezira nta jwi barakubwira ugasanga ariryo ababimbwiye bose narabiyamye ntabwo bagarutse menya banabwirana bati kira ni igipinga ariko ngiye hari ikintu mbonye amen ubonye iki sabe ntubonye ubukwe si vuba amen oya si vuba iherekwa ukumva niryo ubukwe si vuba oya si vuba ako sabe na irongeye irambwiye kubona ikiriyo ariko nk'ubugodore usensese ngumemo ugumyemo ngumemo ngumamo yego kubona ikiriyo muri iki cyumweru ndacyakiriye ugikorera live streaming oya uranavuga uti ndacyakiriye yego ugikorera live streaming amen akazi kawe kabaye kenshi cyane akira ituro ibo yumva gatike akira ituro ngibyo by'abantu bari kuzira umuntu ari kwinjira mu kazi ukora akakubwira ngo ngo Imana ikugiriye neza none sitangiriye neza yambwiye ejo bundi ati televiziyo urayishinze ndabibonye atubaye TV1 ngo ati oya ati ntabwo ari atubaye televiziyo ikomeye ngayibaze nibwo yambwiye akibaza nti ngewe rega nge ntabwo inzozi zanjye ari ugukora televiziyo iri classique nge ndashaka gukora ibi ngibi ariko se ati kuzakomera iyo umuntu aje akubwira ngo Imana igukuriye impanuka ubundi niyo yari yayishyizeho satani satani aba yayishyizeho imana ikayikura ariko satani nta bubasha dufiteho ibintu byose biba ari uko imana ibyemeye umudivantisite hari akantu barakorera mugira ngo ni akaririmbo kaba kabadive ngo kuki wabyemeye mana nyagasani iby'akababaro barongeye bararirimba bari abantu kubera ikigeragezo bari barahuye nacyo cy'impanuka byatumye bagira iyerekwa mu kubwira abantu gushaka kw'Imana bararirimbye ngo hari byinshi uhura nabyo bikababaza umutima wawe naho watakambira Imana igasa nkaho itakwitayeho kubaho ukumva ntacyo bikikumariye ariko ntukihebe inshuti ibyo unyuramo biruhije nshuti n'iby'igihe gitoya ntibihoraho ntibigatume uteshuka iryo jambo ngo ureke Imana finish nibyo ibyo unyuramo izo business ukora bikanga bakakubeshye rero ngo babonye iki ngo babonye iki babonye iki ibyo byose ukora ibyo byo kuba nta rubyaro ufite uyu munsi ukaba wifuza urubyaro biza kukubeshya ngo dore urarwakire bari baruzingiye barutanga hese barufite mu biganza byabo hari agapfundikizo bapfundikiye wagiye n'agapfundikizo bakarutanga barabeshya barabeshya abose biga babeshya abantu ngo bakoze ibitangaza ari kirema arahagurutse ko atarafata umuntu w'umustari tuzi ngo amukorere ibitangaza bafate niyo bosiko bafate niyo bosiko bamuhereze ijisho bavuge bati Imana ikoze igitangaza urarebye niyo bosiko aza avuga ubutumwa afite platform zikomeye buretse papa sava na mama sava
barabahanuriye barabahanuriye barabeshaga bati uramurongoye barabeshaga kuki uvumva ko yego ubuhanuzi ntago bita musora ko kanya none ko atari ku murongora baramurongora se none hangaho bireba ntabwo bishoboka barabeshye oya nabatubuzi giye kimana kiragera nabatubuzi umuntu araza ngo erega edimanga ngo numva ndumva imana ngo numva imbaraga ngo yaravuze umuntu umwe ngo ndumva ngo nuwampereza ngo umuntu upfuye ngo akanye namuzura oya haravuze umuntu n'isi hashika umuntu n'uwo muntu ku cyo adeta mufunga yiza avuga ngo ndumva ngiye ngo tugende ngo ndumva ngiye abantu barasaze nge ntabwo mbyitayeho kuba umuntu ashobora kuza akavuga ngo bamuzanire n'uwo pfuye amuzura ayo bewe za morogaho ziri ayo bewe urusororo ko hari n'uwo baranyize kumana nagenda kuri gitangaza avuga ariko abazuye nabwo business yawe oya Imana ihorana inzira yampa ibindi byo gukora ariko umuntu uzura abantu kwisabaho nawe ariko ngo ariko kumaze mwabantu wikanje wenda sinzi imenye tujyana gusoza nibuze neza ko Imana ikorera mu kuba bazamuye ikiganza ukikubita hasi IQ yawe iri hasi nibuze neza ko Imana ikora kugukiza ariko amanze bakuvundagura hasi inyuma yawe hari abantu baje kwahagarara bo babizi kuri bugwe barabizi amazi utekereza ariko impamvu uti kubisa impanga hasi nuko azi ko nikubita impanga hasi atari bugukiza urapfa mbere yuko aguhamagara ngo uhaguruke arabaje gukurikiye baguhagaze inyuma n'ufite agatenge niba uri umudamu ari mwafungutse umutwe mukareba neza nta kintu mubonamo mwebwe umuntu araje ahagaze imbere aho ngaho aravuze ati ndumva ngiye guhanura wowe madamu ngwino ujye haguruka arabaje bakurimbande kuko bazi neza ko hari bigiye kugukorerwaho mwahagaritse ubujiji iyo mana yakoraga ibitangaza kera yabanje gukubitano bayo na hasi nabande kugira ngo kuri bitangaza mwe mwahindutse Goliyati uramo wa profeta ba Dawidi ari kubatera ibuye mu kikubita hasi mwafungutse mu mutwe mukareba hari ndende wari uriye igiti mani zakabwira ngo ururuka ndarari wawe sha abantu bagufi bose bita babaza kayo sha baza kayo yo muri filime nawe bagaza kayo nkumva ariwe I'm going to go to the house. Hashira kongera kagaruka ubaso mugenda babyina bagiye gutaha cyangwa kumva ari kuvuga ibintu bistaraye bitanasarara ibyo ngibyo kwa Ezra ntabwo ntabwo bibaho amafoto turabambere ariko kuri live stream bangereka mvugisha kuri pe hari abantu wenda bajya bampebera kagomba fotorere hari abantu bajya bampebera kagomba fotorere ngomba fotorere n'ama video ngomba bafatira isimbi barandusha isimbi pictures barandusha ibyo wenda kambivuke ngiye ku buryo bibaye na ngombwa muje muraza mu mpakazi ka live streaming gusa cyakora iyo simbi duhora tubabwira numva ushaka kujyayo nzakujyanayo nzakwereka amarembo ariko ibintu byaroroshye jya kuri Instagram wandika simbi pictures wirebere urabyirebera hariyo abakobwa we oh hari uwo bafite yagize ngo si mwiza duherutse gukina na filime ntabwo irasohoka kwari keza se wagize oya twakinanye filime bamfunga ngo ngiye kumugira abantu nabagome abantu muri zacu nabo nabagome barafunze shaka ngiye kumugira ibintu zigize kumutunganya eh urafunga basafunze Eric maybe ko yatangiye gusohoka kuri business dusoreza aho ngaho business nkora rero ni business iyo ngiye kwivuga manza guca bugufi nareka n'urusaku nkavuga nitonze nta muntu ukora business usakoze abantu bagize ibyago Imana iwe gukomera no kwihangana n'ubuke ni isanduku nziza iramba kandi ikomeye twagufasha tukayiguha turagufasha tukakuririmbira ku kiriyo tugwasonereza fyo uhereye umunsi wawe yatahiye tugwa screen yo kureberaho documentaire ndetse igihe ufite mu rugo ukabona mu imbere y'urugo ni hatoya abandi baricara mu ibaraza duteraye amaskirini MC agahagararaho mwamuteguriye iruhande rwa decoration y'ifoto y'umuntu watashye abandi bagakurikiranira ku maskirini live ako kanya mudushaka rero ko tubafasha guherekeza wagiye gubira bibabaje
kandi twese niyo nzira burya nujya kuduha n'akazi uzavuga uti na Izira yanapfa nubwo ngiye kumuha akazi ejo nawe yapfa na Shema yapfa ntungere na Chita yapfa ntungereho nasabye bibaye ngombwa nta muntu kuri isi uriho utazapfa ikintu nababwira rero mukora ibyiza kuko ari amagambo tuvugira hariya abenshi tuba twiyererutsa abana banyakwigendera bazi hano ntawe uzigera bura Minerval Mpari muzaze kundeba abikora amezi atatu kwezi kwa kane amuhamagara ati ndahuze nagize ibibazo ndi kwishyura imisoro ibiki ugasanga abantu ibyo bavuga ntibabisohoza rero haranira kubana neza kandi ukorera umuryango niba warahisemo gushaka umuryango nyamuneka kora uzigamira umuryango kandi niba uzi ko ufite umuryango nonaha iri jambo ndivuge nemye ukaba uzi neza ko utunzwe n'umushahara ufite umubosi wawe ufite uwitwa bosi uwo mushahara ukaba utaratangira kuwusevinga ngo uremere umuryango ikizawubeshaho utakiriho ugiye kumera nk'abantu benshi bari rusororo bamara gupfa bakabasohora mu mazu bamwe bagasubira mu byara abandi hari abana bari ko ba nyirakuru babo bazira kuba base bataratekereje neza niba ushaka ko umwana wawe azabaho batavuga ngo ise yabasize ku gasozi hagarika gufata umushahara ngo uwuhwanya na depense z'ukwezi niba ubona uko nupfa bizahwanira ni ukimara gupfa bazasigarana udufaranga twitwa utwa peteroli utwo nitike yo kubageza mu cyaro aka kanya niba uzi neza ko ufite akazi umushahara wawe ukaba uhwana na depense z'ukwezi umuntu yazakubwira ikibazo ngo ariko se ntureba aya matariki koko ubu uri kumbaza amafaranga ndabikoreye aya matariki ntureba ahageze wisuzume utekereze uti ndamutse mpfuye tuzaza dutanga ya peteroli nyuma yo kuva kukubikaho wagenewe umubiri wawe bazasohorwa mu nzu ko bazahabwa pereve y'iminsi 15 kubera ko nta bushobozi bwo kwishyura iyo nzu bazaba bagifite rero byaba byiza urazi aho kubaraga kongo muri directeur ngo w'ikigo cyitwa gutya buri professeur hanaha ibyo byose urimo uwo mwanya urimo hari nundi wawe ujyamo ukimara gupfa niba ngenda bizara abapasteri bapfa batuye munsi ku munzu z'urusengero abapasteri yamara gupfa bahita batuma yundi mu pasteri muzimbura none hari pasteri ukiri yose ugasanga wa muryango y'amafaranga ya peteroli babahaye bayagize itike batangira gutatana niba uri pasiteri uyu munsi ukaba ugize amahirwe urusengero ukaba rutarafunzwe tangira utekereze ukuntu wafataga keredi niba uzi ko uhabwa umushahara utanyuze kuri banki cyangwa ngo bakwishyure n'ubwishingizi n'ibiki tangira ubwire urwo rusengero ngo ntabwo rwuzuje ibisabwa rwo bararufunga ahubwo utangire uvuga uti aka gashahara mfata reka mfata aga keredi ngira aka bizinesi nkora kuko urupfu rwo tugendana narwo njyewe sinjya ntinya kubwira abantu ngo ngiye mbona muri iyi si twese tumeze nk'abantu bari muri gereza duse nk'abari muri gereza buri wese yapfuye abameze nk'usohotse umunsi wo gutaha usohotse ugeze ko nta bantu bafungiye imageregere batahira rimwe ubu nk'uyu munsi hari nka babiri batashye hari nka batatu bazasohoka ejo gupfa ni ahantu heza tuba tugiye ahantu tuba turuhutse iyi miruho nta muntu wapfuye usonza nta muntu wapfuye bishyuza uzi kuba ufite ideni ugahindura inzira wanyuraga ugasanga utuye muri karitsiye ku kaduka k'imbere y'iwawe ujya ufata utwo kurya nyiraho atangiye guhamagara buri munsi ukajya uzi iwawe unyuze mu gikari buri gihe icyo gihe uzatangire wibuke ko ahantu usaba kunezererwa rero ndababwiza ukuri iyi si ni nka gereza dufungiwemo twese kandi nta mfungwa ikwiriye kugirana ikibazo n'indi mfungwa mureke tubane mu mahoro kuko twese si turi iwacu igihe kizagera dutahe rero niba umuntu atashye asohotse ajya amenya ko ajya ahantu heza ariko se abo nsize basigaye bate
yitwa Ezra Joas wakoze cyane nyagasana kugirire neza murakoze cyane byiza birindire eh amahoro amahoro kandi gatoya hari ikintu ngomba kwibutsa abantu niba uyu munsi uri mu mujyi wa Musanze ukaba wumva umwana wawe agomba gukura ari umusirimu azururimi mujyane muri Excel International Academy baramwakira kandi Excel International Academy yabazaniye systeme nziza ya Cambridge Delft abashaka kwiga indimi nziza kandi zigezweho zisobanutse ahandi wajyana umwana wawe uretse muri Excel International Academy baramwakira ndetse uyu munsi bari kwakira n'abana bo muri secondaire by'umwihariko baranagucumbikira ntabwo ari bimwe bya kera inyubako zaruzuye nziza cyane mu Gane Excel International Academy